Saba abana bacu timuri mu kwabona abahungu n'abakobwa mariage kuwa gatandatu ngo bagiye ku kiyaga. Muraturuta twe tutakigiyeho. Hakubasha mwe muri mu kubona yakiri ipanze neza. Umuntu yokora ubukwe kuwa gatandatu, Imana yamukoreye ubukwe, abantu bakwitabye, abagabo n'abapastori twaje, waduhamagaye, turanezerewe ko turashima Imana, duteze ejo ko tuzoza gutamba, none ngo mwagiye Gisenyi. Mufite akiri itari ndende. Kandi ndababwiye ibyanjye njyewe nta bintu bya pembeni. Nta bintu bya pembeni. Kandi mwamara kuvayo mwagira amezi abiri amakofa akaba aratangiye. Saba. Shega narabiciye. Kuvuga ngo umuntu ntiyaje gusenga ngo yagiye kuri piscine ngo ku cyumweru azaze gushimira hano. Aya. Umuntu atazi ikintu kimumenyesha. Bushize nariko mbigisha inzu y'Imana icarico. Reka twabaye nk'abantu bo hanze. Bo hanze shaka kuvuga ni he? Naba abantu bapapagani batazi Imana. Bazi ko kuryama no kuzuka ari ibintu bisanzwe. Bazi ko kugenda no kugaruka ari ibintu bisanzwe. Bazi ko kwinjira mu modoka umuntu ategerezwa kuyivamo. Impanuka ibaye akavuga ngo niko byabaye. Ntiyamenya nukize ngo amenye ngo n'Imana imukijije. Akavuga ngo ni ibintu byashitse gusa. Israeli barabyibagiwe. Mwibuke yuko n'Imana yari yarababwira abwira ngo nimugera mukagera mu gihugu ndabarahiriye nzabarinda, nzajyana namwe, nzabayobora. Imana irababwira ngo abanzi nzabirukana, nzirukana abanzi bose, nta mwanzi uzobahagarara imbere. Mwumve ibitangaza Imana yababwiye. Imana irababwira ngo nzabaha kubaka amazu. Hakuzi ko abantu basaze. Umuntu yobyara akaryama iruhande rw'umwana amezi mwumve ngo wone umukirisitu amezi 6 amezi 5 ngo araryamye ngo iruhande rw'umwana. Imana yiri ngo ifite abantu. Ntimuri ese ibyo ndibibaho? Bibaho ba mama? None uwo umuntu yohabwa umwana aho kubyuka yirukanga ngo aje kuvuga ati Imana ni jewe ai wakoze ibiko, none uraryamye amezi 6. Ako kana kopfukira aho wogaruka niki? Ta uko niyo buruvuga ngo mvuze nabi. Mvuze nabi abari mu gufanije wabishe. Haleluya. Imana ishimwe ku bw'uyu mwanya mwiza Imana iduhaye kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Reka tubanze dushimire ubuyobozi bw'itorero batwizeye, si no kutwizera gusa, mwumvise uburyo batuvuze kandi niko bimeze. Kuba baraduhisemo uyu munsi giterane gitangira ngo tube mu batangira, mu by'ukuri ni iby'agaciro kanini, ni iby'agaciro kanini, turabizirikana kandi natwe tubiha agaciro. Bashumba turabashimiye kandi natwe turabakunda. Iki nico kibemeza ko tubakunda, nuko buri gihe iyo mutubwiye turaza. Hari umuntu umwe wambwiye none ngo nsigaje gato nkaba mu Kalvari. Ndavuga nti ndiwe mwivuga butumwa, ariko ndi umuzayoni kuko ndi umushumba mu itorero rya Zayoni. Turabashimiye, Imana ibaheze umugisha. Ndabashimiye namwe ucecekera imbere yacu mutabaza mutuje, ni ikintu gikomeye kubona abantu bangana gutya. Kugira ngo bagaburire ijambo ry'Imana ni iby'agaciro kanini. Paye kaze mwene data bakiriye, nanje nishimiye kubana nawe, ndabakiriye. Imana ibaheze umugisha. Nakiriye mushumba kuva muri Zayoni, kuba tubanye nawe nishimiye kumwakira. Jewe ni n'umubyeyi ukuye bushumba, ni umubyeyi wanje. Ndaguhaye kaze, urakaza, Imana iguha umugisha. Twazanye n'abandi bantu babiri tibabamenye. Umudamu w'umupasitori dukorana wicaye hehe? Nihe bakwicaje? Protokole muzabimenye, turi kumwe n'umusore uriya niwe dukorana, tibakumenye wihangane rwose, babimbwiye kandi ubutumwa nari nabutumye ariko nawe ntiyamenye kuvuga. Aba yavuze ati aha ntimunicaza aha ndi umushumba, kuko si bibi uzagere nyine ukaramuke ndukazubwira. Mbaye nguhaye kazi, urakaza, Imana iguhe umugisha. Reka kubw'umwanya dufite tuwukoreshe neza tutabarambira kugira ngo mutahe. Ndasoma ibyanditswe byinshi ariko biri mu iri jambo nyine. Luka 17 n'umurongo wa 12 turagera ku murongo wa 16. Luka 17 12 kugera ku 16. Akigera mu kirorero asanganira n'ababembe 10 bahagarara kure, barataka cyane bati mutware Yesu tubabarire. Murongo wa 14 ababonye arababwira ati nimugende mwiyereke umutambyi. Bakigenda barakira. 15 umwe muri abo abonye akize agaruka ahimbaza Imana n'ijwi rirenga. 16 yikubita imbere y'ibirenge bye aramushima, kandi uwo yari Umusamariya. Dusome imigani 11 murongo wa 25. 11 imigani murongo wa 15 25, samahani, 11 25. Haravuga ngo umunyabuntu azabyibuha kandi uvomera abandi nawe azavomerwa. Dusoreze muri Yeremiya ibice 17 n'umurongo wa 26. Haravuga ngo kandi bazaturuka mu midugudu y'Ubuyuda mu birorero byose, mu bibaho byose, mumbabarira gato, kandi bazaturuka mu midugudu y'Ubuyuda n'ahakikije i Yerusalemu hose no mu gihugu cy'Ababenyamini no mu bibaya no mu misozi miremire n'ikusi, bazanye ibitambo n'amaturo y'ifu n'imibavu, bazanye n'ibyo gushima mu nzu y'Uwiteka. Ngira ngo si ikintu cyo gusobanura cyane. Baravuze ngo garukana amashimwe n'iy'incuro ya 6. Reka mvuge mubwe muri iyo mvugo, niko numva bavuga mu Congereza kandi byose birajanye. Hari igihe iyo ikintu kigiye gisubirwamo kiba akamenyero, tikigira agaciro, tikiremere, bigatuma umuntu abyumva uko nyine uko abyumva. Garukana amashimwe, iyo umuntu azana amashimwe aba afite uwo agiye gushimira, kandi uwashimira nanone aba afite icyo yamukoreye. Ijambo nkunda kurivuga ariko ni umugani usa nawe utari mwiza, ariko baravuze ngo umugani uzugana kariho. Bakavuga ngo imbwa ngo ni zibiri, ngo ni ukwimu waguhaye, umuntu akaguha bwace yaza kugusaba ukamwima. Indi mbwa ya kabiri ngo ni isabuye yimye, Ntawe nisimbwa. Uwo ni umugani ba sogokuru baciye, abantu baza bumva bakagira amagambo. Ntawe mvuze ko ndavuga izo mbwa zibiri ba sogokuru bavuze izo. Izi ariko naringiye kure ntarabanza ngo mbashimire. Ndabashimiye, ahantu hasa neza. Imana yigeze gusanga Salomo yujuje urusengero, kubera ko byayirenze nayo yamemubwira ngo nuzoza ugera hanze ngo nutunga amaboko, apana gusenga, ngo nuyatunga unzama numva, kubera ngo ubwiza ukuntu hari hasa. Hari ahantu uzushika ukumva ko harahumura Imana. Aha ni kwa Mana, hakwiriye gusa neza, hasa neza. Mwarakoze kabisa. Usarire umuntu yohimukira akazaza kurara hano kandi yarandu ushobora kurara mu bitotsi gusa Yesu akagusanga. Kandi Imana yanga ubucafu, niyo ya mbere kwanga ubucafu. Yari yaranabwiye Abanyisiraheli bari mu rugendo ngo baza bajana udusuka two kuzoza bakora ahantu h'isuku ho kuja nyine kunana. Nuko ngaruke, ariko ahantu hasa neza kweli, si bitari byo gukabya ngo abantu bazabongera bazabagira gute. Arasa neza gusa nyine, ariko umuntu utoba yararambuye ukuboko yoba ahumiwe. Umuntu utaratanze urufaranga yamara tukaza kuvuga ngo garukana amashimwe nawe akasama. Ariko nkunda ahantu hasa neza ye. Nuko za mbwa zibiri rero nizo ngiriho, kandi isomo rizoba rirangiye. Noneho nasomye hariho imbwa 9. Yesu abanyabibembe ngo bahagarara kure baramureba, kubera yuko batari bafite uburenganzira bwo kwegera umuntu cyari kizira. Bakurwaga mu muhana, bagakurwa mu byabo, bagakurwa mu babo, bakagenda bakaja kure. Ariko ngira bari baramenye amakuru ya Yesu ko Yesu yegera buri muntu wese. Yesu ntagira uwazarenza amaso. Yesu uwo abandi bataye bakamuta ntibamutekereze. Sema amen. Sema amen. Uvuga nawe ngo amen. Ukaze utenga uhagaze mu rusengero. Nuko ariko ndizera neza ko bari bazi amakuru ye. Noneho ngo barataka, ngo amare gutaka, ubabaye arataka, udafite icyo ashaka arataka, uri mu bibazo arataka, uwaburaye arataka. Aho hanze gaho tuvuze kuburara ningo tuba dusa n'abasaze. Ibyo kuburara byararangiye, ibyo myambaro byararangiye, ariko nabo bafite ayandi makuba ataboroheye kabisa. Timworohewe pe, timworohewe, mufite ingorane zitaboroheye. Ubona natwe nyine tugitakira ibyo kurya. Nuko noneho ngo batake, Yesu ngo arabitegereza baje, arababwira ngo nimugende mujye kwiyereka umutambyi. Baragenda, ngo bakigenda ngo bashike barakira. Ko navugira ijambo garukana amashimwe, yazane, ariko uzu yazana ayazana afite icyo yakorewe. Ariko hariho imbwa imwe izikorerwa ibintu ntibimenye. Niyo mbaye mvuga, niyo ngiye kuvuga. Ngo barakira bose, bamwe bakira abantu 10 b'abanyabibembe. Kandi namwe murabona abantu bari bagize iminsi, wenda Bibiliya ntibivuga, bari batandukanye n'abagore n'abana, batandukanye n'imiryango. Bibiliya ntizivuga iminsi bari bamaze, ariko uko iri kose watawe inyuma y'urugo ntibyoroshe, biraremereye. Ngo bakire banye bavuduka, ngo bariruka, ahubwo bari batashe mu rugo, ngo bariruka baragenda bose ko ari 10, baragenda ngo baje kugera iriya bakageraga. Ngo umwe aravuga ati ariko hatusikuna twakize. Yamavuga ati nzoba mpemutse, reka nsubireyo ngarukana amashimwe. Turi kumwe? Yamavuga ati reka ngaruke uku nguku n'abandi. Ngo agira gutya ngo ashike imbere y'uwamukije, aramubwira ati nibutse ibyo wakoze, nibutse amateka wampinduriye, nibutse umwonga naciyemo, nibuka ubuzima naciyemo, nibutse kubabara nababaye, nibutse agasuzuguro nasuzuguwe, nibutse gutukwa natu, ndagarutse. Sema amen. Nagarutse ni jewe wawundi. Amubaza ijambo ati se ntimwakize muri 10? Undi ati none abandi bari. Imbuga 9. Nubona ikibazo tugira, tuzatwinjira mu bintu by'ikivunge twese uko. Ngiye gusoma rero ibyo nshaka gusoma. Tubona umwicaye aho habaye nk'akuma gapima kakabapima. Tuabona umunezero dufite, tuba tuzamura amaboko kakabapima uburyo muza muzana amashimwe mwohebura. Kuririmba ibintu siko kubibamo, kubiganira siko kubibamo, kubyumva siko nkeretse kubikora. Hagarutse umwe gusa abari ugarukana amashimwe araza. Bibiliya yavuze ngo uvomera abandi ni uzagira gute? Uzavomerwa. Uvomera abandi, uha abandi, uha abandi ni uzahabwa. Ukize nabwiye abakristo, nabwira ngo mfite ikibazo nanjye turagisangiye, dutegereje imperuka, dutegereje ko Yesu aza. Ndababwira ngo ikibazo mfite mu mutima wanjye, mfite ubwoba nuko imbanda yovuga, yamara kuvuga umuntu agasiga stoke y'ibyo kurya, y'umuceri, y'amasukari n'ibindi, hanyuma akazamukana n'umuntu babanye yaburaye. Mugitekereze namwe mukamubanye n'umuntu, stock iruzuye, n'ayandi mafaranga ari kuri banki, hanyuma imbanda ikavuga, tukaguruka nawe ukaguruka nyine, mwamara mugaseruka imbere y'Imana, ugaserukana n'uwaburaye kandi wasize stock mu nzu. Uvomera abandi ni uzagira gute? Uzavomerwa. Imana Bibiliya izicurika ibintu ikabicurika, Bibiliya izibicurika, kandi nibwo buryo bwayo. Bibiliya ngo hahirwa gutanga kugira gute kuruta kugira gute guhabwa. Ntitubishoboye, ni ikinyoma, ntitubishoboye. Ibyo utanga n'ibyo ubitse n'ibyo ufasha birangana. Tekereza mu mutwe wawe nk'utekereza ukubite karikire, urebe ibyo Imana yakoze, urebe n'ibyo wakoreye Imana. Ubona bingana? Birangana? None karukana ubusa nyine ntakundi. None ndavuga gute? Ndavuga gute? None mvuge gute? Ariko none erega hariho abantu bamwe Imana izireba ikitegereza ikavuga ngo n'icyo wakoze yaba utari kugikora. Kubera iki? Umutima wawe ntunezerewe, umutima wawe nturimo ubushake, umutima wawe nturimo kwizera, kandi watanze ibitangana n'ibyo wari ukwiriye gutanga. Bibiliya ivuga ngo umuntu wese atange, sema amen, uko yagambiriye, ngo ariko atange uko ubushobozi bwe bungana. Ugarukana amashimwe ngo nibatambe, batambike, ngo nibashire mu gisirimba. Toka kule gisirimba. Nta soni ufite. N'ibyo Imana yagukoreye bingana gutyo, ngo nibashire mu gisirimba ngo batambe, kuragitura nde? Imana yakigusabye. Kwiyobagiza. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngo Imana yankoreye ibintu, yankoreye ibintu, ngo yankoreye ibintu, yankoreye ibintu. Wumve nawe. Yankoreye ibintu, mumpe Imana icubaro, yankoreye ibintu, yankoreye ibintu, yankoreye ibintu. Ngo none kugira ngo ishimwe ry'Imana tugiye gutamba. Wagiye gutambira iwawe. Tuze tureka gukinisha Imana. Imana si umukene. Imana ni umutunzi wa byose. Bibiliya iravuga ngo ni umutunzi w'imbabazi. Yarenze ubutunzi bw'ibintu. Bibiliya iravuga ngo ibiboneka n'ibitaboneka ngo ni ibyayo. Sema haleluya. Turiya ntituzitubwira ngo tugarukane amashimwe, ariko ibiboneka n'ibitaboneka, ibiri mu nyanja, ibiri kuzimu, ibiri mu musozi, ibiri mu kirere, ni iby'Imana. Kandi bigira ijambo, ibigira. Bibiliya iravuga ngo nubwo tutoyiramya ngo tuyihimbaze, ngo izabwira amabuye ngo asimbagurike, asimbagurike, ngo n'imisozi ngo ikome mu mashi. Hari ijambo wavuze utoshobora. Yambaye inka. Erega hari ibintu ijambo wavuze bigishije. Muzehe yavuze ngo Ana yagize gute? Ngo yacukije umwana amucukiriza mu nzu y'Imana. Aho Samuel yabaye, uramucutsa uzamujanayo. Erega yaramujanye. Erega hariho terme zimwe dukoresha zitari zo, si ibyo kuvuga. Oya, yaramucukije ngo amara aramuzana mu nzu y'Imana. Aravuga ngo uyu mwana ndamugutuye, azabe hano akore. Abana bacu zadutura imbere y'Imana, tuzatubwira Imana ngo ibarinde basigame ibibazo, ariko ntituzatubazana. Nabonye umugabo umwe gusa yabwiye Imana, arayibwira ngo uyu mukobwa wanje nashaka, ngo nashakwa agashaka, ngo inka zose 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 ndamuguhaye, amushyira mu rusengero. Narabibonye n'amaso yanjye, ngo amare bucya arashaka, ngo amare gushaka, ibintu byose batanze inka baje bakwereye urusengero. Urusengero aba rwo rurongoranye. Abana nimuhanze mubareke, timubishoboye mutanga ifaranga, mutange imyanya shoboye, tanga abana murashoboye. Naje ntawe zamvuga gusa Imana igume ibarindire mu rusengero, bazoyikorera uko bashoboye nyine, nuko izabashoboza. Ntabo nzanye ahangaha. Samuel yamye abaha. Nuko mvuga aya magambo. Ese turi kumwe? Twavuga ngo amen. Niki? Bibiliya yavuze ngo bazava mu misozi, bave mu myonga, bave mu kire, bave ngo baze, ngo ariko bazaba bazanye amashimwe mu nzu y'Uwiteka. Bazana amashimwe, bagarukana amashimwe mu nzu y'Uwiteka. Bazazana ngo ubutunzi, baza mva. Sema amen. Njyewe kubera ko ntanga si byinshi, ntanga uko Imana yampaye nuko ubushobozi bwanje bungana. Arabwira amayeri nagize Yesu Kristo yampaye, nza nandika nkandika ibintu nakoze byose mu rusengero, nafashije abantu, nagize kabyandika mu gitabo. Umwaka warangira ukuntegereje ejo bundi tariki imwe nimara ngire plus jumurisha, kujumurisha murakuze guteranya, nimara nteranye, nimara guteranya ndebe ibintu nakoreye Imana, nshingireho uburyo nshimira Imana, nibwire ngo ibi nibyo wampaye, nanje ngiye kuguhaha amashimwe. Nituvuga nkuko tura kwa pasiteri umuntu baza hano ngo Imana yamwubakiye inzu, hari inzu yaha iri munsi ya miliyoni 40. Umuntu yageranga agateraza haleluya 7 ngo nibande nibamufashe, envelope akayishira mu ibi Urukundo ukunda Imana rurangana n'ibyo 5. Urukundo Imana igukunda rungana n'iyo nzu yaguhaye. Ese birumvikanye? Urukundo Imana igukunda rungana n'uburyo yakurinze amezi 12 yose, ukaryama ikarara iguhagaze hejuru, ukavyuka ukaja mu kazi, ukagenda ugakora, abana bakagenda bakajiriya nawe ukajiriya. Umva urukundo rw'Imana uryo rungana. Bibiliya iravuga ngo amaso y'Imana ngo ahora kuba kiranutsi bayo. Ni ukuvuga ngo umuntu azagenda ijisho ry'Imana rimuriho, akaryama akavyuka, werekera iriya, wagira gutya ngo impanuka Imana ikabera yeguke, wamara tukaba nkabarya 9. Nuko Imana ngo ndagushimiye kandi ngo reka ngushimire hano mu cumba ngo ntaho utazubona. Niko wari wayibwiye ko ari mu cumba uzoshimira. Ni mu cyumba wari wavuze cana no mu cyumba n'uwahavuze nawe bari igitangaza, abandi ni bush be. Tuzahora tugushima. Ngaye mwari nimenumve. Tugushima, subiramo. Tuzahora tugushima, tuvuga imirimo yawe, Mwami Imana, Mwami Imana, tuzahora tugushima. Yemwe kubiririmba uburyo bizabiryoha, kubiririmba uburyo bizabyoroha, ariko ururimi urunguru warurimi uru ekanwa. Kubera iki dukwiriye gushimira Imana? Mvuga ibintu 3 gusa binyuranye n'ibyo dutekereza, binyuranye n'ibyo wiyumvira. Buriya abantu rimwe na rimwe baburira Imana amashimwe ngo kubera yuko ngo ibyo basabye Imana itarabisohoza, abandi bakavuga ngo Imana yabaremeye amashimwe ngo kubera yuko Imana yabasubije. Oya, oya, ibyo ni bito, ni bito, ni bito, ni bito, ni bito. Umva babwire, mbisubire, ni bito. Niba uzorina ngushimira Imana kubera yuko wari mu kibazo ugasubizwa, ni bito. Kingaliki petit na petite, uracyari umwana. Aya, ibyo ni bito. Ninga kujya kukuzanira umwana imbombo ukayimuha, kandi ntimuhaza, kandi ntimubuza kurya no kunywa. Abandi bageze ku rwego rwo gutahura ibi. Icya mbere, soma ijambo ry'Imana, Zaburi 22 n'umurongo wa 4. Ese turi kumwe? Yego. Ihute, umuntu umwe namfashe gusoma, ya nshuti yanjye soma. 22 n'umurongo wa 4. Hari umuntu umfasha? Yabuze? Soma. Zaburi 22 n'umurongo wa 4. Ariko uri uwera, intebe yawe igoswe n'ishimwe ry'Abisiraheli. Umva rero nkubwire igituma dukwiriye gushima Imana. Si uko Imana yadusubije, ni uko amashimwe yacu tuvuga ayo ariyo yose agose intebe y'Imana. Intebe y'Imana igizwe n'amashimwe yacu. Uko umuntu ashima, sema amen. Haleluya. Uzanire hari wakuka katari keza ka haleluya, kandi sinje ugatangije nawe kare wakavuze, wavuze ko akuka ka haleluya katagacamo. Mana ushoboza aba bantu mu izina rya Yesu Kristo. Shebo wapi nuko igituma dushima Imana nuko amashimwe yacu, ese turi kumwe? Nuko ngo amashimwe yacu ngo n'intebe Imana izayicaraho. Uko ushima Imana niko wagura intebe y'Imana. Kandi wibuke ko n'Imana ga n'ubundi ba muri twebwe, kandi amashimwe aba muri twe. Uko umuntu ashima niko Imana ingana muri we. Mbaye ngo bisobanura ko uko amashimwe yawe angana mu mutima wawe niko n'Imana ingana. Noneho rero nicyo gituma ijambo ry'Imana, Imana yabwiye Salomo niba atari da, yaramuye ngo ese wanubakira inzoke, ntazu wanubakira ngo bishoboke ngo nkeretse mu mutima. Kubera iki? Umutima wuzuye amashimwe. Cyo ni kimwe cya kabiri. Kubera yuko Abisiraheli bageze igihe baburira Imana amashimwe, baribagirwa pe, baribagirwa, barabireka, babica amazi. N'ubu birahari. Dawudi ngo yamabigira itegeko, yamavuga ngo nshizeho itegeko abantu bazabashima kubw'itegeko. Kandi usanire nanje mbaye mbishoboye no bikora, ariko icyakora b'icyo gihe none bari basa naho bahagaze bumva vuba itegeko, babigira itegeko. Kubera kuko buriya hari ikintu Imana izihatira abantu, iyo ibona ko bigufite. Ubundi gushima ntibifitiye Imana inyungu. Oya, inyungu ni kuri twebwe. Ese birumvikanye? Inyungu nini gushima ni twe bigarukaho. Kuko reka mbane dusome ibyanditswe. Nehemiya, soma Nehemiya ibice 12 n'umurongo wa 24. Ijambo ryarantangaje. Yeremiya 12:24 cya kabiri. Nehemiya 12:24. Kurya abanyamakuru baza basoma, ugasoma ugakwega umuntu akumva nejejwe nuko wasoma. Ureke gusoma ngo uri kuwicaye ku buriri. Nabyumvise ukuntu wahabonye. 12:24. Yego. Kandi abatware b'Abalewi, Hashabiya na Sherebiya, aho na Yeshuwa mwene Kadimeyeli. Wasomye 12:24. Nehemiya oya 12, navuze 12. Oya murambabare, 12:24. Naho nyine Nehemiya. Aya. Oya yowa. Nuko mwese niko havuga. Oya. Uko ibisi bitangaza byatangaje Yesu. Basi soma Ezra, bandu soma Ezra. Ndahabona. Soma Ezra. Ezra ni 3:10. Nuko ubwo abubatsi bashingaga urufatiro rw'urusengero rw'Uwiteka, yego, bashyiraho abatambyi bambaye imyambaro yabo bafite amakondera, yego, n'Abalewi bene Asafu bafite ibyuma bivuga, yego, Ngo basingize Uwiteka nk'uko Dawidi umwami wa Isiraheli yategetse. Naho nariko nshaka, kuko umwami wa Isiraheli yagize gute? Yategetse. Bashyiraho abantu bo gushima Imana kuko Dawudi umwami yari yarabitegetse. Kubera yuko abantu inyota yo kugarukana amashimwe yari yarabarebye arabitegereza, babona ibindi Imana izibakorera ariko bakibagirwa kugarukana amashimwe, abishyiraho iri tegeko. Ubundi gushima si ubushake ahubwo ni itegeko. Birumvikanye? Gushima si ugushaka, ntibituvaho. Kubireka ni ukwica ijambo ry'Imana, ni itegeko. Kubera iki? Kubera iby'Imana iba yakoze, ibyo tubona n'ibyo tutabona. Hari ibintu tutaha agaciro. Buriya umuntu yozaza akazashima akavuga ngo ndashimira Imana ko yarayiturinze n'umuryango. Mw'abantu b'Imana mwe, umurimo Imana yakoze wo kuturinda, wabivuga kabiri cyangwa gatatu bo guseka. Bo guseka bakavuga ngo buriya ngo yataye mu mutwe. Umuntu ngo azavuga gusa iminsi yose ngo arashima Imana ko yaramutseho. Reka twabaye nk'abantu bo hanze shaka kuvuga ni he? Naba abantu bapapagani batazi Imana, bazi ko kuryama no kuzuka ari ibintu bisanzwe, bazi ko kugenda no kugaruka ari ibintu bisanzwe, bazi ko kwinjira mu modoka umuntu ategerezwa kuyivamo, impanuka ibaye akavuga ngo niko byabaye, ntiyamenya nukize ngo amenye ngo n'Imana imukijije, akavuga ngo ni ibintu byashitse gusa. Isiraheli barabyibagiwe. Mwibuke yuko n'Imana yari yarababwira ngo nimugera mukagera mu gihugu ndabarahiriye nzabarinda, nzajyana namwe, nzabayobora. Imana irababwira ngo abanzi nzabirukana, nzirukana abanzi bose, nta mwanzi uzobahagarara imbere. Mwumve ibitangaza Imana yababwiye. Imana irababwira ngo nzabaha kubaka amazu nimara kwirukana abanzi. Yamibabwira ngo muri mwebwe nta ngumbi izababamo. Ikintu nicyo cyonyine se. Yamibabwira ngo habane inka zanyu, nta nka izaramburura, nta nka izabyara igipfuye. Yamibabwira ngo n'inyamaswa zona zose ngo nzazirukana. Ariko ababwira ijambo, arababwira ngo muramenye mutazibagirwa, muramenye mutazibagirwa kugarukana amashimwe, muramenye mutazibagirwa inzira mwaciyemwo mu butayu, muramenye mutazibagirwa wa munsi w'inzoka ngacura iyindi nzoka, muramenye mutazibagirwa wa munsi mwabuze amazi kabaheza amasoko 70, muramenye mutazibagirwa nza mbabona. Hakagaruka rya jambo rya zambwa. Ngo bashike, ngo bamare kurya, bamaze guhaga, abanzi bagiye, amahoro yabaye, umutekano wabaye, ibintu bimeze neza. Nuko basigara bababwira ngo materanira, ati toka materanira. So yaduta umwanya ko turashaka ifaranga ngo materanira. Uriya mupasiteri mu mutwe we harakora neza, jana wawe ukora neza, harakora neza. Abandi nabo ngo abana bababereye ikibazo, ngo ntabona n'abasigira abana mu rugo. Ese nawe urahaba kutasenze ugize iyi minsi ngo nta mukozi? Uzobaze mama wawe kera ko ari umukozi yagiraga. Kutibuka gusa. Igihe wari kudiridimba usenga buri munsi ngo nta mwana ufite uramuhawe, none uryamye mu nzu amezi 6, ngo uryamye iruhande rw'umwana. Hakuzi ko abantu basaze. Umuntu yobyara akaryama iruhande rw'umwana amezi mwumve ngo wone umukirisitu amezi 6, amezi 5 ngo araryamye ngo iruhande rw'umwana. Imana yiri ngo ifite abantu. Ese ibyo ntibibaho? Bibaho ba mama? None uwo muntu yohabwa umwana aho kubyuka yirukanga ngo aje kuvuga ati Imana ni jewe ai wakoze ibiko, none uraryamye amezi 6. Ako kana kopfukira aho wogaruka niki? Uko niyo buruvuga ngo mvuze nabi. Mvuze nabi abari mu gufanije wabishe. Eshise nukuri kw'Imana. Ariko ntikitanga. Murayizi ishobora byose yo gusetsa mu wundi mwanya ikakuriza kubera ko utamenya icyo wakorewe. Saba abana bacu timuri mu kwabona abahungu n'abakobwa mariage kuwa gatandatu ngo bagiye ku kiyaga. Muraturuta twe tutakigiyeho. Hakubasha mwe muri mu kubona yakiri ipanze neza. Umuntu yokora ubukwe kuwa gatandatu, Imana yamukoreye ubukwe, abantu bakwitabye, abagabo n'abapastori twaje, waduhamagaye, turanezerewe ko turashima Imana, duteze ejo ko tuzoza gutamba, none ngo mwagiye Gisenyi. Mufite akiri itari ndende. Kandi ndababwiye ibyanjye njyewe nta bintu bya pembeni. Nta bintu bya pembeni. Kandi mwamara kuvayo mwagira amezi abiri amakofa akaba aratangiye. Saba. Shega narabiciye. Kuvuga ngo umuntu ntiyaje gusenga ngo yagiye kuri piscine ngo ku cyumweru azaze gushimira hano. Umuntu atazi ikintu kimumenyesha. Bushize nariko mbigisha inzu y'Imana icarico. Nariko mbigisha abantu mbabwira inzu y'Imana icarico. Hano ico uko hitwa. Nukwibagirwa iby'Imana yako. Iby'Imana biribwa bigishushe, ntiwumva wa munyabibembe ntiyamye agaruka inyuma ya uburya akamagaruka akamaza ati nje gushi akamaza yiruka ati buriya rero nosanga urya muntu yankije haraza ngo ashike Yesu aramaza atese abandi bari mwabana bacu ntitubabuze ibyiza nibyo dukeneye, ntitubabuza kunezerwa nibyo dushaka. Kandi umunezero wanyu niwo munezero wacu, ariko nimuze twishimane n'Imana, nimuze tuvuga amashimwe y'Imana. Nimurangiza icyo cyumweru mugende muje mu kahoteli. N'abakecuru n'abapapa bagasiba ngo bari mu bukwe ngo barushe. Mwarushe. Hako mwarushe. Hari uri muno nawe warushe ubukwe bwarangiye. Ntimuramenya amateraniro. Amateraniro ntimurayamenya. Soze kuri iri jambo rya gatatu. Ese turi kumwe? Amashimwe yabaye itegeko kubera yuko abantu barabyibagiwe, barabita, ntibabiha agaciro, ntibibuka kwarukana amashimwe. Dawudi aravuga ati uyu munsi wa none ashinga abantu arabwira ngo abantu muza mubimenya neza, igihe cy'amashimwe abantu baze bashimira Imana. Cya gatatu, Zaburi ibice 10 n'umurongo wa mbere. Nakansorezaho kubera umwanya tusome ibi byanditswe. Zaburi ibice 10 n'umurongo wa mbere. Uwiteka niki kiguhagaritse kure? Niki gitumye wihisha mu bihe by'amakuba no mu by'ibyago? Yego. Ubwibone bw'umunyabyaha bumutera kwirukanira. Ugeze kuri kangahe? Usoma umurongo wa mbere gusa. Uwiteka niki kiguhagaritse kure? Niki gitumye wihisha mu bihe by'amakuba no mu by'ibyago? Soma 94 nimara mbihuze n'umurongo wa 18. 90 Zaburi 94 n'umurongo wa 18. Nkivuga nti ikirenge cyanjye kiranyereye. Yego. Imbabazi zawe Uwiteka zarandamiye. Yego. 19. Iyo ibyo nshidikanya byinshi bimpagaritse umutima. Yego. Ibyo umuhumuriza byishimisha ubugingo bwanjye. Noneho rero igituma tukwiriye gushimira Imana, dushimira Imana kubera imbabazi zayo igira kuri twe. Mbisubiremo. Dushimira Imana suko twariye, suko twambaye, suko yadusubije, ariko dushimira Imana kubera imbabazi zayo igira kuri twebwe. Kubera imbabazi Imana itugirira, birema amashimwe bigatuma dushimira Imana. Uriya mwanditsi yavuze ngo Imana ngo niyiziramira kunye iyo tunyereye. Sema amen. Ngo imbabazi z'Imana nizo zazituramira. Ejo nazanye n'umuntu mu modoka, noneho umushoferi ashiramo indirimbo z'Imana, ngo arangize ashaka kuzikuramo, ngo azikuremo. Yari umumama, aramubwira toya subizamwe indirimbo z'Imana. Njyewe narapfuye, uyu hayibona narapfuye, twakoze impanuka, abantu bose mu modoka barapfa, nanjye nja muri koma ngira amezi agera kuri 3 ndazi yomba, ngo buce Imana inkurayo. Ureke izo ndirimbo, numve Imana, numve kugira neza, numve imbabazi z'Imana. Nta kintu nakoze muri abo. None rero dukwiriye gushimira Imana kubera imbabazi zayo ku buzima bwacu. Urebye ibyo dukora, urebye ibyo tugenderamo, urebye imvugo zacu, urebye imyitwarire yacu, ni ukuri ku ijambo ry'Imana ntitwari dukwiriye kubaho, ariko kubera imbabazi z'Imana. Kuza ukavuga ngo ndashimira imbabazi z'Imana zigitumye nkibaho, ndashimira imbabazi z'Imana zigituma ngihumeka, ndashimira imbabazi z'Imana zirinze umuryango wanjye. Icyo kirahagije, kirahagije. Si ngombwa ngo habe hariho ibindi bintu bimwe, hariho iby'Imana itaradusubiza, yewe hariho n'ibizitazadusubiza. Hari ibindi Imana itazadusubiza pe, hari ibitazagusubiza kandi uzopfa itarabigusubiza. Nyamara ibyo mvuze nibyo. Kwa maana ngo twese Yesu azaza twarujije ama etage kutarabona nimwe. Ngo ndabashiye indege. Erega hari ibintu bimwe se tuzana by'igipindi, hanyuma tugavuga ngo nimushakire mwese. Erega mbere yo gucakira hariho inzira yo kubicakira. Ega hari ibyo ntarabona, nasabye Imana tirabisubiza, ariko ntacyo bintwaye. Bariya basore batatu baravuze ngo nubwo Imana itodukiza, nubwo dupfa, nubwo hatekujwe umuriro, twebwe nta kibazo twifitiye. Icyo tuzi gusa nditukuramya, icyo nditwokuramya, nushaka ubivuge, nushaka ibyo nta ngorane, nimba ari no gupfa turiteguye. Kurarira ngo Imana ntiragusubiza, ni wewe wenyine itarasubiza. Wabanje ugashimira ibyo yasubije, ko nabyo utarabishimira. N'abajya bapfuye suko sinandirimba izivuga gutyo ngo batashakaga kubaho. Ni gute ivuga? Wamenya agace? Naguhe ako gace grave. Oye, muze mureka guseka mwebwe. Nje ko nashaka ngo niyumvira akarimbo. Ngahe muheze hariya. Oye, dore Rwanda baye n'umugore. Ntacyo twatanze ngo turambe, n'ababuze ayo mahirwe, burya nabo si kubwabo, kuko ntawanze kuramuka. Abasore beza bitondaga, abandi beza b'imigenda, abo wari uzi nawe utamenye, bagiye ureba ugenda. Niki watanze mwana? Garukana amashimwe yazane, garukana amashimwe. Sema haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Semeni tena haleluya. Haleluya. Garukana amashimwe uracyahumeka. Sela. Gliri belie, empligini fai benia. Garukana amashimwe uracyahumeka. Abagore beza bitondaga, bazi kurinda ibyingo zabo, abo wari uzi nawe utamenye, bagiye ureba. Garukana amashimwe kubw'imbabazi z'Imana turiho kuko ubishaka. Sema haleluya. Haleluya. Ariko imbabazi z'Imana ziracyagutujeho, zitumye uhumeka. Garukana amashimwe. Barya babembe 9 baragenda, umwe ngo agarukana amashimwe, ngo azahayiruka, ngo ashikara amubwira ati igitangaza cyabaye. Yama amubwira ngo ukize umubiri, ngo ukize n'umutima. Siko Bibiliya zivuga, ukize umubiri, ukize niki? N'umutima. Kubera iki? Yagarukanye ishimwe. Abagabo beza bitondaga, bazi kurinda ibyingo zabo, abo wari uzi nawe utamenye, haleluya. Nta kintu nakoze. Mfite abavandimwe babiri twiganye ku ishuri i Kalemi, aho ni muri Kongo, muri reji ya Shaba. Twabanye mu cyumba, twabanye ku gitanda turi batatu. Muri abo batatu umwe ejo bundi yitabye Imana, abagizi ba nabi baramwishe, undi yakoze impanuka agendera ku mabeki. Niki mudaheranwa natanze? Kwiriye gushimira Imana. Sema amen. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Oh, haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Amen. Sema haleluya. Amen. Tongere haleluya. Garukana amashimwe. Bwira umutima wawe ngo mutima wanje, subira wibuka imbabazi z'Imana. Ibuka imbabazi z'Imana. Ibuka imbabazi z'Imana, ugarukana amashimwe. Yewe umva, Imana tureke kuyivuga gusa ngo itubereye maso. Niko bimeze, itubereye maso, iziturinda. Sema amen. Garukana amashimwe. Ngwino ushimire Imana kugira ngo ukire umubiri, ukire n'umutima. Yaramubwiye ngo ukize umubiri, ukize niki? Ukize. Vuga n'abakobwa beza wa. Bakobwa beza bagendaga bitonda, bazi kwitwararika neza, abo wari uzi nawe utamenye, bagiye ureba ugenda. Abapasitori bitondaga, bazi kurinda amatorero yabo, abo wari uzi nawe utamenye, pasitori we bagiye ureba. Ntimuzi pasiteri bukuru wageze utambira Imana. Sema haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bukuru wari wuzuye ubuntu bw'Imana, yuzuye n'imbaraga z'Imana, yari yuzuye gukunda Imana, ntakiri mu isi, yaratashe. Niki twatanze? Niki twakoze usibye imbabazi z'Imana? Haleluya, haleluya. Tongela ya saova kandi akiri pe. Sema haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwira umutima wawe, bwira umutima wawe ngo mutima. wanje we, subira wibuka imbabazi z'Imana. Ubwo n'ubuntu wagiriwe, koreshe neza nshuti yanje, icyo Uwiteka gushakaho gukiranuka ukamuha. Imana yongere twibutse imitima yacu ikanguke, twibuke imbabazi z'Imana, dutambuke imbere dushima Imana, kuko nico Imana idushakaho. Imana ibaheze umugisha. Amen.